Anyuma kuri Masudi Juma na Makenzi twihuse cyane dusoza pre-season akantu kamwe nongeraho umuntu bita Masudi Juma umunsi wa nyuma amaze gutora abakinnyi umunani bagomba kwambara bagomba kuyobora abandi batarimo Makenzi nyuma urabyuka ko muhire Kevese amubwira atari ko senior uragira icyo uvuga abwira Makenzi amuhi ijambo Makenzi avuga amagambo avuga ko bagomba gusengera umugozi n'ibindi bitandukanye murabye koko nabisubiyemo hanyuma nyuma y'imyitozo Makenzi yegereye nako umuntu bita Masudi hamagaye Makenzi aramaze ati nanze kubikubariza muri rusange yego warasinye undaramubwira ati narasinye jo ati naho 2500 ku mwaka umwe sarere 2300 Makenzi aramubwira toke Masudi aramubwira toke ati ntacyo bitwaye niba wabashije gusinya atugomba kubyumva Rayon Sports ifite ibazo by'amafaranga niyo mpamvu baguhaye amafaranga make ati cyokora reka nze mbinginge mbasabe bakongere sarere byibura bakongere 150 Masudi asabira umuntu bita Makenzi 150 bamwongerera sarere 150 n'ese baje kwiyunga ariko rokritema oya n'icyo gihe nyine n'icyo gihe nyine ndekubwira muri icyo gihe nyine Makenzi aramubwira ati 500 koko Masudi isezerano twagiranye nturi 500 cyangwa 150 2500 bamwongere 150 kuri sarere ubwo yahembwaga se 450 300 ajya kuri 3.5 yuko baravuze 500 donc urumva nari nibeye donc urumva Makenzi ni 300 Masudi amusabira 150 nica nekize undi atari ko wansabiye 150 wamesheje 500 we arahisa mushinja aho ngaho direct aramwe turansabira 150 umuntu w'umugabo nkanjye ufite abana 350 ndavuga rokritema vuye kuri sarere ati koko 2500 bya rokritema unsabiye isezerano twagiranye ubona aribyo nkwiriye Masudi aramubwira ati Rayon Sports ifite ibibazo by'amafaranga ubyo ugomba kubyakira kandi ukabyemera uzi ikintu yakoze Makenzi yamuririye mu maso kazungu kandi nanone burushura kabiri amuririra mu maso yariye perezida arongeranira Masudi Juma aramubwira ngo kwa ndakubwira nibindi kandi abizwe Masudi nyuma yamurwanyije ahubwo se baganiraga iki gihe ni nabyo nigeze numva urumva abantu bamaze iminsi batumvika wowe urabizwe yakunanije bagiye kuganira iki n'umutoza kuri perezida wasinye kubera ko ari perezida ugushaka murajya mu biganiro ahubwo nabyo biri mu muryango no kumusabira 50 umutoza aramuhamagaye umutoza aguhamagara ukanga umutoza aramuhamagaye na Romami aramwita bagomba kujya kumubwira uko bihagaze urumva ariko icyo twibaza ni ibigera ha musabira ngo umushahara ngo bamwongere umushahara 2500 ni byo yamwongeyeho hanyuma Makenzi arimo kurira ayo kwarika aho ngaho Romami ahita abwira koca aramubwira ngo koca Masudi urabibona ko umuntu bita Makenzi amaze uyu n'umunsi wa 29 akora umwitozo ntarimo guhembwa nta rokritema abandi barayihawe nta kintu na kimwe birashoboka ko wamusabira byibura ku buryo ashobora kugira ikindi kintu ahabwa kiyongeraho kugira ngo arebe uburyo yafasha abana be bakajya ku ishuri abana ba Makenzi bari batarajya ku ishuri barabuze minerivare urumva Makenzi yarayibwira mama ibibazo afite mu rugo aramubwira ati nagize ikibazo cy'abana mu rugo minerivare n'ibindi bitandukanye bla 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 arabimutondorera byose Masudi aramubwira ati mimi sina santima mu kazi yenye yamepatiwe ndo iyo agende abishyurire muri ayo ngayo Makenzi avuye aho ngarimo kurira aritahiye ntageze mu rugo ageze mu rugo abana bati papa baratwirukanye ku ishuri abizi tumaze igihe tutiga kubera ikibazo cya Minervale birashoboka ko ejo tuzajya ku ishuri Makenzi arabwira ati Rayon Sports ya maisheke andi mafaranga bampaye murabizi bindi bibazo byo ku ruhande ntakwirirwa njyamo mu kude warabizi hari bindi bibazo byo ku ruhande bya famiye nyine ntakwirirwa njya mu bya birebire nyine urumva abana ba Makenzi bari bamaze igihe batarimo kwiga kubera ikibazo cy'amafaranga Romami amwikoje ati gira icyo umusabiro ndatoya singira santime mu kazi nagenda akoresha aho ngaya papa zigageze mu rugo abana bati tugomba kujya ku ishuri ku munsi w'ejo abana papa zigarabwira ati mwebwe mutegereze amafaranga nge kubikuza kuri bampaye make 500 nge kubikuza sinarinzi ko afite batatu burya narinzi ko ari babiri kumbe ni batatu mukode afite batatu noneho icyabaye kuri Makenzi nuko yagiye mu cyumba sari inshuro eshanu ngo zikurikiranye nibwo bwa mbere simbizi ibyo gusara iby'abayisilamu mukode ariko uri umumezire umuntu asara inshuro eshanu gute eshanu ku munsi ariko ushobora no gufata umwanya urambuye masaha atandukanye mu munsi ngo vati ndahera mu saa 6:00 yarajya kubita gatanu mu firirije ngeze saa 7 Makenzi asabiri dua umuntu bita Masudi Juma
aravuga ngo inna lillahi n'ibindi bitandukanye gatano ku munsi ariko ushobora gufata umwanya wabona atari yasaye menye ngo ni ntuje shan wabona yarahise abikorera rimwe gufata umwanya w'iki kwiyegereza imana nyine mu 1:30 1:30 kazi ugasoma Qur'ani wicaye amasaha ariko arasara aravuga ngo mana nyagasani ubwo nta magambo ye unyorohereze ngira umutima woroshye mbashe gukorana n'uyu mutoza maryasengesho kazungu yasengeye wa mutoza wari umereye nabi uwe abaye ngo mana uzanyiza uyu muntu uwe inde ari ahubwo mwibuka uwe igihe rogeye kuri radio Rwanda ahubwo ah naravuze ngo mana ubu mushamanza hagati yange nawe ukuri kuzigaragaza igaragaze ko giye ibyo mvuga nta mutima mububiri inyuma ntaki ariko wowe bumucamanza uko arumva arangije aramusengera aravuga tumpa umutima kwihangana nibitabi byo shobora kuza twarwa nibibazo mfite byanjye ku giti cyanjye mu rugo n'agahinda bikaba ngombwa ko nshobora guterurana n'umutoza mu myitozo unyihanganishe icyakabiri mana nyagasani inabi cyangwa se gutese ku mutoza yantesheje uzamunyishyurira kiri kuri ubu butaka abayisilamu byabonaho kazu byabonaho ntibaca hirya ubu mukude mugiranye shida yagusabira ngo yagusabira du oya mukude ntabwo ari umusilamu ntunyobye mu muislamu kare sibambwe ngo no mu muislamu kude ni umuislamu ese kazungu ari kubihakana ahubwo we yigeze kumakanira reka reka cyari yambwe yo kwari zina gusa yahawe kazungu zikasigaye abeshya nawe kera ari kunyarwanda kandi mukude uri kunyarwanda munuza iheruka munuza iheruka uri wanyi kibungo harya mu gifungo mu gifungo giheruka yaragiye wa mu gifungo giheruka deni wari ufunzera nifunze kazungu arabeshya mana n'umusilamu yaje kurya umuceri mu rugo eh mukode yaje kurya umuceri kazungu arambeshya wose cyetse ni barambeshye nanjye oya kazungu ubwo iyo nkuru yayikuye kazungu usubwo yabyibagirwa yagiye wagacyungu ndamuhamagara arakubwira ati nizina gusa ati nizina nawe gusa Saddam izina rya Saddam ari Rwanyi na abasilamu atereka reka mukode rero mubwire ko bibiri imvuga ngo uzirinde kuba kazu yaza ameza atya oya si oya singe kazu ariye poste ariye nambara mu 90 yabaye ya America na yarangi 9 rimwe na Iraq ya Saddam Hussein naro birashoka ko icyo gihe yavukiye icyo gihe yavukiye siko se ise akamwikubera gukunda Saddam akamwikubera Saddam oya papa n'umusilamu yaranabyize yize muri Asia ibintu girini eh sogokuru oya ahubwo mukudashaka kuba arimo 50 sogokuru atajya se umva mbanze mbiguhe ntabwo ari byo kubatisha ni ibintu by'ifamilie sogokuru mihigo Abdul Karim cyangwa ni mihigo isumaye umusilamu ifamilie yose ubwo sogokuru umva najye gutatira igihango ngo sogokuru ari tabwo n'umuntu utari ngo bayita suna kazu Masudi yakoze Mackenzie yakoze icyo bitango ni suna oya ni dua eh ngo ni dua eh suna ni imigenzo arajya arisengeye urumva amaze gusenga imana niba aramwumvishije araza ajya mu kazi bisanzwe buke yagiye mu myitozo bageze mu myitozo Masudi Juma aramwataka ateye santere arambwira ngo we mzengo nitakufukuza ngo gira gute ngo narakubwiye ngo nushobe gutera bezo baro ngo gabanye n'ibindi bitarashaje aturashaje shanza kwirukana Mackenzie umutima wenda guturika kandi ubwo yaraye asaye ahamagara Kevin muhire Kevin runi n'umuhamya aramubwira ngo Kevin ngiye kubaho ku uyu mutoza mutima wanjye urenda guturika ubwo si cyagiye abwira iranzi ngo mu bantu batera kona ngo ntarimo ngazajye kubyiga ariko rero nakishi yarabyivugiye ku iranzi ashaje umenye abatoza batagikunda abakinyi bashaje nakishi utamutoza arabyivugira atarashaje ariko kona ntabwo yamuna no kwizana ushaka kwiruka nagukira ku mwanya ugoranye muhire Kevin aramubwira ati please calm down wikora ikosa kubera ko umukinyi musinia nibwo tugitangira champion ngo wataka umutoza byihorere nazajya nakubwira ujye ujya kure Yesu yasize ukuri hanze abamweye mukaru wa mugano ugatera kona arumva noneho nokuba ngo shaka uburyo ubana n'ikigeragezo shaka uburyo ubana nacyo wirinde n'utabikora hano ushaka kuwatera ibaba Kevin watumye atuza twinjiye muri champion twihuse match ya mukura arakinye neza igimana kare mu Mackenzie akinye uko yagombaga gukina match muri vestiaire umutoza ashimira abantu bose bakinye neza aramusimbuka aramusimbuka aramwihorera ubwo nirengagije ko muri myitozo yageragayo akamwashu zibra ari ya nyuma
kanda anayimona giye gutse nimwe yacitse yari yambaye Crespoir akayimona gira gutya byanyuma byanyuma buri ura murundi yaratesetse umutima we wuzuye amahuye ubusharire bwo kuba arashoboraga gukina ho yo kuba arashobora gukina iyo si ya mbere niba yakinye match ya Rutsiro bagiye gukina murabyibuka baduterekeremo muirebe nabivuze bushize ntigeze celebrate MACKENZIE umuntu bita MASUDI n'iza celebrate yarapfukamye gusa anatsinda igitego ahubwo anatsinda n'igitego igitego wivango yatesa umupira umupira nyine uhijyana mu izamu hanyuma niya celebrate iyo match irangiye muri vestiaire umuntu yatatse ntigeze amwataka yatatse yategeka imana boneri ashimira abandi bavuga ati mwagiye mukora ariko MACKENZIE agategereza ku izina rye rizamo arashaka kurivuga agaheba kazuma agakwepa akanyira ku Rwanda wana tubwiye wowe ko batarebanaga nta nubwo amuraga mu maso nawe yajya kumubwira ntabwo yamurebaga mu maso gera mwirengagezaga match yakurikira Rayon Sport ya gatatu ndumva ari match ya Siya Bugesera Bugesera batsinze bitatu kimwe kuri regional buriya MACKENZIE afite umwihariko kazu niwe mukinyi ufite assist nyinshi muri reyo amaze gutanga assist eshatu nta wundi uri hejuru akanatsinda n'igitego kandi ari umudefenseur yeni mibare yivugira eh match ya Bugesera niho hay blaze assist igitego cy'umutwe cy'ambere atsinze Shaolin iri ya match bahubwo suretse no muri reyo wibwira ko atari mu fullback bambire bamaze gutanga assist nyinshi abakinyi akina gatatu na kabiri ibyo uvuga nibyo cyane hanyuma abakinyi bakina mu mpande bamaze gutanga ipira nyinshi 7 adufasha igumishemo ya Yusef ejo nababwiraga uburyo yanze kujya guserebura igitego cy'abandi uburyo bihagaze neza bibisharire hanyuma bajya gukina match ya Bugesera arakinye match irangiye ategereza ku izina rye barivugamo wapi match yakurikiye nyuma Bugesera niye ni APR oya hakurikiye Etoile bashine Etoile dorest oya Etoile yaje nyuma ya APR yaje nyuma ya APR APR hakurikiye APR APR ni APR ni APR musi wa kane bagiye gukina nacyo bari kumushinja bageze gukina nacyo bari kumushimira kuri barakina urabyibuka ko MACKENZIE yatanze ikipe yatanze igitego aho nuce ku ruhande eh hari igitego yatanze ego yatanze assist bageze muri vestiaire aravuga ati nyuma ya macenye atashaka kunshimira eshatu niho kuvuga ngo yarabuze kumvuga yamufatira yaraje mucurikira ikibuga kazungu ati we uko mzee nimekuambia unafundi uradutsindisha buri gihe narabikubwiye ati narabibabwiye baroma n'ibindi bitandukanye byinshi amusukaho ati banze kunyumva ahita babwira arabwira ngo mitima izake numuntu bitana imitima nande namuvandi ninda uri amanje gatatu nimuvandi mwe niranze ari muvandi mu gice cya mbere ari muvandi iranze injira mitaka nawe wakinye nabi yayisabwira iranze na mitima ngo mwishyushye musimbura aya mapasware bajya kwishyushya buriya MACKENZIE yagarutse muri match ya Pere Deze mita atari muri match abizuko yavuyemo umutoza bimubwiraho ajya mu kibuga kwa kundi muhagarara utegereje ko umutoza ari kukubwira ngo jya hanze MACKENZIE yigeze asimburwa se ah ni yasimbuye nyine urumva ariko abizi ko umutoza abizi ko umutoza we umutoza yari amubwiye ngo murahita muvamo muri mita ati mwadutsindisha murahita muvamo ntinge gukora amabadiriko sinzi niba baramambi baramwegere kwa je MACKENZIE ategereza ko bamubwira ngo avemo barambwiye tukora MACKENZIE ushyiramo nde ubwo arajye gukira mu mita kabiri ubwo agomba gukira mita kabiri yarajye gukira mita kabiri kuko match yatware yisazana mita urakoze cyane iriya match irangira avuga ngo abantu badutsindishije ni we MACKENZIE namuvandimwe nimwe mudutsindishije n'umuntu bita Isaac abo bantu kuri batatu nimwe mudutsindishije ari kurumva uburyo ababwiraga mose uburyo nimo navuga MACKENZIE atontomera amutontomera namubwiraga nabi MACKENZIE yarambwiye ngo yazabiranyijwe n'uburakari nka bwa bundi bwandera bwa Dawidi